Tayari Birabaye Perezida Museven aho ifoto ye igiye gushirwa ku mafaranga ya Uganda uhereye ku note ntoya no kugeza ku note iherukayo. Ibi ngibi ni umushinga wakomeje kwigwa ariko noneho hakaba havuyeyo umugabo ndetse uboneka cyane mu ishyaka rya NRM, ubwo ni ukuvuga ni ishyaka riri ku butegetsi. Uyu nguyu bamwita Amajyambere Ivan Semakura. Uyu mugabo niwe wabishyushyemo cyane ndetse ndagusuhuje narone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV. Ni Vere Franka nk'uko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Wowe mutaramu wamaze kuhagera ndetse ukaba wafashe nyakira amajwi yawe, gerageza udukandire kuri subscribe, uyisharinge kandi ku bandi bantu b'inshuti zawe, noneho nabo babashe bakurikirane neza neza aya makuru kuntu gahunda zose ziba zimeze. Ndizera ko mwese muba muri ahangaha mutegereje ko tubana mu makuru. Ngaho nimudufashe gusharinga, abatarakanda subscribe mubikore, noneho ubundi twijyanire vuba na bwangu. Jyewe mba ndi Tayari guhita mbanyanyagiza ikintu cyitwa amakuru nk'uko sanswe. Tugiye kwihuta tujyaho mu gihugu cya Uganda. Tayari Birabaye Perezida Museven aho ifoto ye igiye gushirwa ku mafaranga ya Uganda uhereye ku note ntoya no kugeza ku note iherukayo. Ibi ngibi ni umushinga wakomeje kwigwa ariko noneho hakaba havuyeyo umugabo ndetse uboneka cyane mu ishyaka rya NRM, ubwo ni ukuvuga ni ishyaka riri ku butegetsi. Uyu nguyu bamwita Amajyambere Ivan Semakura. Uyu mugabo niwe wabishyushyemo cyane ndetse akajya akomeza kubivuga, akomeza yemeza asaba cyane ngo habeho kugerageza gucisha mu kuri ngo noneho barebe ikintu bashobora kuzakorera Perezida Museven igihe yaba avuye mu buzima. Ibi ngibi rero byo kuvuga yuko ifoto igomba kujya ku note za Uganda, ayo ni amafaranga. Harimo bamwe abasanzwe n'ubundi batemera Perezida Museven bakomeje guteza induru bari kuvuga bati hoya, ntabwo bikwiye yuko Perezida Museven ajya ku note. Ibi ngibi byakomeje guteza impagarara, bamwe bakavuga bati ajyeho, cyane cyane abaturuka mu ishyaka rye. Ariko kandi ibi nubwo babivuga ubyumve neza, Perezida Museven nta ruhare abifitemo, nta nubwo abishaka, kuko bikunda kubaho cyane iyo umuntu yamaze gupfa atakiri mu buzima, nibwo bakunda gukoresha iyo note ku ifaranga rye, kuri iryo faranga ry'igihugu. Ariko we rwose kuba babikubimubwira yabyise ko ari nko mbega ko ari nko kugira ngo ni nko kumubika akiri muzima. Ndetse Museven babimubajije ku munsi wo ku wa kane, bamubajije se ko hari amajwi yakomeje kumvikana yuko hari abantu barimo gushaka kugira ngo barebe ko hari abantu bari gusaba yuko ifoto yawe izajya ku note za Uganda, ubyumva gute? Perezida Museven yabasubije ababwira ati rwose nge numva gushira ifoto yanjye ku mafaranga ya Uganda, numva nta kintu bivuze, ntacyo bivuze kuri njyewe rwose, numva nta n'icyo mbishakaho, ndacyari muzima. Kuko ubundi ifoto y'umuntu bayishira ku mafaranga ye yarapfuye, ati mugenda nk'urugero sinzi ukuntu yenda bo baba babyumvise bakabikora, ariko kandi jyewe ntabwo mbishaka, numva ntabyo nkeneye. Aba bagabo harimo ndetse n'abandi bakomeyemo nibo bakomeje kubishyuhamo. Bafashe ibaruwa bandika ibaruwa bayandikira inteko, iyindi bayandikira urukiko rw'ikirenga, iyindi bayandikira banki y'igihugu, mbega buri kigo cyose cya leta gifite aho gihurira n'amategeko, bagenda babiha kopi ndetse babasaba yuko habaho kuzashira ifoto ya Perezida Museven ku mashiringi ya Uganda. Ubu rero iyo nayo ni inkuru yakomeje kurya abatavuga rumwe na Perezida Museven aho muri Uganda, ndetse bahora bamurwanya. Birabarya mu matwi, babuze ukuntu babigenza, bahiye ubwoba, bari kumva ibyo bintu bidakwiye. Ariko nubwo ibyo bintu bumva ko ari nk'ikintu cy'igitangaza kuba yuko ifoto ya Museven yajya
yajya ku mashingi ya Uganda numva nagitangaza na kimwe kirimo kuri njyewe kuko ndibuka neza nimba ntibeshye mu myaka yo hambere nigeze kubonaho kera amashiringi nigeze kubonaho amashiringi ya Uganda yigeze kuba ariho ifoto ya Obote hariho n'andi mera hariho ifoto ya mini ni ibintu bisa naho byigeze no kubaho mu gihugu cya Uganda numva narabibonyeho genda uwo muri za 80 ariko nyuma yaho hari amashiringi ya Uganda nigeze kubona ariho ifoto ngira ngo uyu muyuri yamutegetse witwa Gabo Obote nubwo ntamuzi na mini ariko ndibaza narigeze kuzibonaho ubwo rero numva atari igitangaza mu gihugu cya Uganda kuba yenda ibyo bintu bishobora kuba bihari numva nta gitangaje kirimo bitewe n'ukuntu bo ubushake bwabo n'ukuntu baba bumva byenda ntacyo byaba bibatwaye gusa icyo nakubwira cyo nuko byashyushye cyane muri Uganda bamwe baravuga bati ifoto nijyeho nicyo kintu tuzahora twibukiraho Museven benshi yatumye batunga amafaranga abenshi baba bakire abenshi kugeza n'uyu munsi n'ubukire bafite babukuye mu gihe cya Perezida Museven ntabwo bazigera babwibagirwa ariko se ko Amini na Obote bagize gutya bo bagashiraho amafoto yabo kandi nta kintu kiza twari tubaziho barirwaga bafunga abantu babakubita inkoni wahura nabo mu muhanda waseka bakagukubita inkoni zidafite nicyo wakoze hanswe Perezida Museven waje bamwe gusa kubera yuko bamwanga ngo atinze ku butegetsi bakaba ari cyo bamuziza gusa ariko Perezida Museveni yatuzaniye amahoro muri Uganda akora ibintu byinshi cyane ndetse umuntu wese wabyirengagiza ni waba atarabibonye aya magambo yose yavugwaga na bamwe bashyigikiye yuko aya amashiringi ya Uganda yajyaho ifoto ya Perezida Museveni ngayo nguko gusa abatavuga rumwe nawe ntibabikozwa reka dutegereze turebe aho bishya bishyira nta wamenya wasanga yenda bidakunze cyangwa se byanakunda nta nicyo byabitwaye cyane uwiteka guhezagire reka dukomeze turebe mu yandi makuru byari bimeze bamwe mushobora kuba mwarabonaga ari nka theatre nanjye niko nabibonaga nkagira ngo hari bari mu myitozo ya gisirikare kumba abagabo bari bari seriye bamaze kugota deja aho abasirikare bari ni nyuma yuko bari bakurishije za jomeri zabo ndetse zijya kumera nk'amatelefone zihita zibereka aho abarusiya bari ndetse ari naho bakunda kuva benshi bajya gutera muri za polisi aho baba bagiye gutera ibirindiro by'ingabo za Ukraine hano yabyinnye intsinzi n'ubu ngubu turi kuvugana kino kigaraje cyangwa nushaka ukite uruganda rukaba rwasigayemo uburinzi bwa Ukraine kugeza ubu ngubu aha hantu ntabwo hakiri inzira nyabagendwa kuva abanya Ukraine bahafatiye bahise bafunga inzira nta n'umusivili n'umwe bashaka yuko acaracara anyura muri zino nzira bitewe n'uko bagishaka kubanza kureba umutekano waho ukuntu umeze aha hantu naho neza nakubwiye ko hakora ku nyanja ya Black Sea ni ukuvuga ngo impande zose kuva hirya Militipolo ugahita ukomeza uzana wekira Bediansky ahose ingabo z'abanya Ukraine ubu nizo zihafite ni ukuvuga ngo bafite ukuntu bashatse kurwana babanje guhera mu majyepfo ya Zaporizhia kuko babonaga ko byanze bikunze abarusiya nibaramuka batangiye kugenda barwana nk'abo kuba begereye inyanja ya Black Sea badashobora kuzabagora guhita bakwisunganya ngo babashe kuhafata rero nibwo bakoze ibishoboka byose bararwana noneho kugira ngo barebe uko bashobora kugaruza aha hantu barahafashe deja ubu hari mu maboko yabo ntabwo bakiri kuvuga ngo cyangwa ngo baracyashidikanya ibi babitangaje ahagana mu masaa 10 urebye za ni nk'isaa 10 zo mu Rwanda nibwo batangajije abanya Ukraine yuko Bediansky ndetse n'abarusiya barenga 50 bafatiwe muri ya industry cyangwa se uruganda bari bagotewemo bakakura n'ibirwanisho byinshi cyane kugeza ubu rero aya makuru abarusiya ntabwo barayemeza
cyangwa ngo bayahakane ahubwo basa nabaguye mu kantu gusa bafashe ibikoresho byinshi bya gisirikare byabo y'Ukraine ubukaba ariyo yabisigaranye ntayirinze kubyica kuko yabonaga ko ariho bimwe ishobora kuzakenera kubona amakuru cyane cyane nka drone enye za kamikaze bahise bafatira ahangaha aho basanzwe abarusiya bari basanzwe bacumbitse kugeza ubu rero ndaje nkujyane mu yandi makuru ntugerageze kuva hano kuri Paparazzi uhagume kuko mafite amakuru menshi atari hivumbi mba nitegura guhita nkugezaho bimwe na bimwe kugenda babifata nabo wabonaga ko bakomeza kugenda bagaragaza ko abarusiya bashoboye intambara yo mu kirere intambara yo ku butaka batayishoboye ubu rero ngira ngo kubera amagambo nkayo y'abarunyaye Ukraine bakomeje kugenda bavuga basa n'abagaragaza yuko ingabo z'Abarusiya zidashoboye kuba zirwana mu kuntambara yo ku butaka noneho ubu nabo barimo barabereka ko bayishoboye ndetse ari n'abatekinisiye imbunda zidasanzwe barimo bazanye ndetse bazishinga mu bice bitandukanye ni ukuvuga ngo hano muri lobizine byamenyekanye ko hari imbunda zirimo zirasekura zitababarira izingizi zibeze zijya kumera nka awiza z'abanya Ukraine bahazanye imbunda umunani izi mbunda umunani bavuga ko zigomba kushinguka hano ari uko zimaze gufata uyu mujyi wa Lobizine ukomeje kubangamira cyane ingabo z'Abarusiya kuba bari bareba kuba bari de Savendonetski bagakomeza babona ingabo z'abanya Ukraine muri Lobizine ibingi babirahiriye baravuga bati byanze bikunze Lobizine turayifata kandi nimara gutakara mu maboko yacu diru irabirangiye ntabwo bishoboka yuko bakongera kuyikandagiramo ahubwo turaza guhita tukaherekeza mu bindi bice naho tuhacana umuriro turebe ukuntu dushobora kubambura iyindi mijyi yose bagiye barimo intego y'Abarusiya ni ukugaruza Luhansky ndetse na Donetsky ndetse na Zaporizhia na Kherson ibi ni ibice bashize ku gihugu cy'u Burusiya ndetse ubu ngubu bibarwa ko ari n'ibice by'u Burusiya bikaba ari byo bikomeje kuberamo isibaniro ry'intambara mu minsi itambutse rwose wabonaga ko Abarusiya babaga barimo baracungacunga ukuntu ingabo z'abanya Ukraine zitwara muri iyi mirwano aho bamariye rero kusa naho babiboneye niho bazuye akaboze baravuga bati reka tugerageze noneho duhagurukane aba batipe tubakubite nta mikino ihari biragoye cyane kuba umurusi wa murusi ashobora guhanganira n'abanya Ukraine igihe gikabakaba cy'amezi ari imirwano iri mu gice kimwe gusa ibi babyanze barabyanga bivuye nyuma bavuga uko byagenda kose bagomba gukoresha tekinike zabo baba bakuye muri training bagakora ibishoboka byose kugira ngo bagarukane ibi bice byose bari bagerageje kugenda babafatana Lobizine iramuka iguye mu maboko y'ingabo z'Abarusiya diri irabirangiye n'undi mujyi ukomeye uri ruguru mu majyaruguru ya Lobizine uyu nguyu witwa Kremera byanze bikunze nawo uraza kugwa mu maboko y'ingabo z'Abarusiya kuko Kremera na Lobizine ni imijyi ibiri ijya kwegerana ariko cyane cyane bifite icyo bahuriyeho cyane cyane ahangaha bivugwa ko n'uyu mujyi wa Lobizine ndetse n'uwa uyu mujyi wa Lobizine ndetse n'uwa Kremera ndetse bivugwa ko nta n'Abarusiya bo banahatuye nk'uko ibindi bice byinshi twagiye tubibonamo Abarusiya bagiye batuye muri ibi bice hano hari abanya Ukraine bo hambere bahatuye kuva kera nini miji y'amateka ku ruhande rwa Ukraine uyu nguyu wa Lobizine ndetse na Kremera hari ibikorwa byinshi cyane byari bifite inyungu cyane cyane Ukraine ariko kandi bitewe n'umuvuduko turi kubona n'ingabo z'Abarusiya byanze bikunze Lobizine iraza gufatwa ye narababwiye nti ushaka amakuru y'ukuri akifuza amakuru atarimo ibikabyo atarimo ibinyoma ujye uguma kuri Paparazzi hano ubundi giye nkwihera amakuru icyo twabonye kigaragara byanze bikunze tugomba kugitangaza iyo twabonye umurusi wa murusi yitwara neza mu mirwano byanze bikunze turaza tukayatangaza Ukraine
nayo nuko ariko nk'ubu ngubu kugeza ubu Ukraine irimo irakubitwa rwose bimwe birenze ukwemera nk'uko tugenda tubikurikirana mu gitondo cyo ku munsi wa kane ahangaha niho niho tugira ngo tuvuge neza hari ibice byari byanze bya ingabo z'abanya Ukraine bari banze kuvamo barwana badashaka kubivamo ni mu mujyi wa Rubizin ndetse nibice nuduce nka tubiri bari banze kuvamo rwose barwana mu buryo bugaragara ko batashakaga kuhava kugira ngo bahave nuko babanje kubita kugikurwana cyane n'abarusiya nyuma ingabo z'abanya Ukraine babonye hapfuye abasirikare 18 muri iyo mirwano bahise batangira gutambuka basubira inyuma babona yuko byanze bikunze umurusi yakatishije ndetse yaje nta bintu by'imikino bahita bava muri ibyo bice umurusi aba arabikabye ngayo nguko rero rekana none twirukanke mbanze nkurebere mu gitereko none nkurebere nanone urundi ruhande narwo rurimo imirwano turebe ukuntu bimeze uwiteka komeza kuba Uwiteka nakomeze kubana nawe kandi dukomeze kubana muri aya makuru dukomeze dukurikirana yandi ari dukomeza kubazanira ntugacikwe ujye uhora kuri paparazzi iminsi yose.